Ngibyo bya shangazi, we nabyo ni na byiza, ariko rero ugashaka n'uburyo wabigenza ukanateka umuntu akarya. Reba ukuntu mba niriwe ku nyundo, nirirwa ncura, mponda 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 guhera mu gitondo kugeza aya masaha, n'inzara yanyishe, nta kantu ko kunywa, hejuru y'amadeni mfite. None se papa, hari abantu kibera mu madeni, ko nta bantu nkibona bakiza kukwishyuza? Ego ko ndumiwe. Nizo abantu mfitiye amadeni 280. Yesu we! Support ku bakunzi bacu, like, subscribe na notification, muraba mukoze cyane, turabakunda. Amafaranga yanjye yanyambuye nimubona ndamutakura, ndamutakura cyangwa mucange, nindangiza mutere mushyire hejuru, mumanure nshyire kuva imvune. Umva, ntabwo ndi buze kumubabarira. Ndamucanga amafaranga yanjye muri iyi myaka, nibiba ngombwa ndamushyiramo n'iz'ubusinzi mujana gukora mukubite. Oya soni, bimeze bite kunca nkumi hasi? Gahunda zose zagenze neza? Bimeze neza. Kuvuga wahagira. Ntabwo nteye ubwoba. He? Nteye ubwoba. Nta mpamvu yo kugira ubwoba sha, ubana hamwe n'umusirikare. Ntambabarira, ntabwo nongera. Genda ujya kuzana baga vuba. Nayihagejeje rwose, akira. Ryata ko inkoko riracyarimo. Narikuyemo njye kuriteka. Nabyo se? Nizere ko ibintu byose biri ku murongo. Ntari. Ndagendaza, ntabwo ndi butinde. Kwapfe bari. Kumva naniwe, kumva nazi ukuntu umeze, mana we. Ndi kumva n'umutwe unyishe we. Ubuse byibura papa azi ko narwaye? Ubuse shangazi we, wowe iyo aba yaranampamagaye nkamubwira ko narwaye, ngira ngo noneho arampamagaye. Karame shanga. Uraho sori? Yewe ndaha, ariko shanga narwaye we, ni ukuri meze nabi, umutwe uranyishe ntiwabyumva. Umutwe urwaye umutwe? Iyi umutwe uranyishe, ahubwo umbabariye byibura. Ese wagiye kureba ibinini, wagiye kwa muganga bakaguha ibinini? Shanga ntabwo nagerayo we. Papa warahari se? Papa arahari. None se wabimubwiye ko urwaye? Abantu b'abagabo se bita kuki? Wiki? Nta kintu bajya bita. Urarwara hanyuma ntubwire se ko urwaye? Nawe ndaje ndabimubwira, ariko shanga ni ukuri umbabarire rwose, None se? umbabarire. Karame. Ndimo kubyumva ko urwaye, ubundi mu buzima busanzwe mwari mumeze mute? Byari sawa. Hey, nari mbakumbuye, nkeneye kubasuhuza, nimaze igihe ntumva amatwi yanyu. Shanga ni ukuri urakoze, ariko umbabariye ni ukuri waza we, ni ukuri meze nabi. We nzabitegura, nzaza muri iyi minsi, nyuma y'iminsi 3 ndabana. Nta kibazo shanga, sawa urakoze. Ntabwo natinda kuza kukureba mwana wanjye. Usuhurize papa wawe rero, nzaza kumureba kuri uwo munsi. Nta kibazo, ndamusuhuza. Sawa. Ariko mana we. Ariko we nanjye nabaye karyamyenda, ako si ubundi byo nkora byo bimariye iki koko? Ibintu nkora. Narangiza nkajya no mu madeni koko, ubu koko nzabigenzanya? Mbega izuba we! Ego wamana we, gahora ndacura aka kantu se ko nibaza bakayampa ndayishyura amadeni y'abandi ndimo ko ari menshi. Aha no kunywa inzoga n'indi ishaka n'abana. Aha ariko se igihe nta gahunda wajya kuri Soniya ko yahishije bwa bugari nkaba nanarya, ndaje nze njye kumureba dore n'aka kantu nkashoje ngo amaguruke ngende, ka kantu nari ntanagakoze. Mwiriwe Soni. Biriwe neza papa. Wahishije se ko inzara imereye nabi? Wapi, ntabwo nigize nteka, narwaye kandi papa shangazi yampamagaye. Ase bya shangazi wawe, ubu nibyo ndi bushyire mu gifu ko inzara inyishe? Ariko urabizi kwirirwa uhonda n'inyundo koko we, ariko uri umwana, ariko inzara iranyishe. Papa ni ukuri narwaye kandi ntabwo nari kubibasha. Warwara se ntabwo wakwihangana warangiza ukanateka? Papa reba ariko ukuntu nabaye najeshe n'urumeza, imbeho yananyishe, none nawe uri kumbwira ngo urasonje, ubu se ngewe nariye. None urimo kumbwira ibya shangazi wawe se, ubu niwe nenda kwiririrwa hejuru y'akazi mba niriwemo guhera mu gitondo kugeza aya masaha? Mbese niba nkubwiye ngo yampamagaye, noneho nari kukubwira ko atampamagaye, yazaza atabitubwiye, noneho ukabifata ute? Oya, ibyo ngibyo bya shangazi we nabyo ni na byiza, ariko rero ugashaka n'uburyo wabigenza ukanateka umuntu akarya. Reba kure mba niriwe ku nyundo, nirirwa ncura mponda guhera mu gitondo kugeza aya masaha, n'inzara yanyishe, nta kantu ko kunywa, hejuru y'amadeni mfite. None se papa, hari abantu kibera mu madeni ko nta bantu nkibona bakiza kukwishyuza? Ego ko ndumiwe. Nizo abantu mfite amadeni 280. Yesu we papa! Mwana ubaye iki? N'undi wabibwira yakumirwa. 280? Rega nagiye mfata amadeni nkanywa utuyoga, nkagenda nkarya akaburusheti, niriwe kuri iyi nyundo inzara igiye kunyica, nkazana agafu k'agahunga ugateka, abantu 280. Ahubwo nibaza kunyishyuza sinzi ukuntu tuzabigenza. Ahubwo papa wowe ukunda amafaranga nka banki nkuru y'igihugu. Wabona hafi sha? Yego. Kwa papa Sonia ni he? Sonia dore ni hano wacu hano. Ni hano. Uragenda ugahita umanukira hariya. Yego. Uragenda gutya wagera imbere ukamanuka gatoya uba ugeze. Si dore rwose inzira ni iyi ngiyi, nta handi ukatira. Yego. Okay, sawa. Yego.